hirya utugarura hino ndetse n'umuyaga urakaze cyane ariko duhumure dufite umutabazi umwami Yesu niwe musare wacu najimunanira najijya kimushengura ndetse n'inyanja iramwumvira cyane imbere ye kuko ari umuremyi wayo umwami Yesu niwe musare wacu ntakimunanira ntakijya kimushengura ndetse n'inyanja iramwumvira cyane igaturiza imbere ye kuko ari umuremyi wayo Tugira kuko yaranesheje kandi ni mu gihe yahawe ubutware mu isi no mu ijuru nahabwe icyubahiro umwami Yesu niwe musare wacu ntakimunanira ntakijya kimushengura ndetse n'inyanja iramwumvira cyane igaturiza imbere ye umuremyi wayo umwami Yesu niwe musare wacu ntakimunanira ntakijya kimushengura ndetse n'inyanja iramwumvira cyane igaturiza imbere ye kuko ari umuremyi wayo
siku vime tuchosha. Kila siku twakimbia huku na huko, tukitafuta amani tumeteseka. E Mungu wetu utusaidie, twaiombea amani Afrika yetu. E Mungu wetu twaomba amani, vita vya kila siku vimetuchosha. Kila siku twakimbia huku na huko, tukitafuta amani tumeteseka. E Mungu wetu utusaidie, twaiombea amani Afrika yetu.
Kristo Nakimagira kunyanja Nibira ure Tuzaririmba Nabamaraika Tubifurije kuzabayo Ritual.